Yes, nkuko twabibararikiye ko ku isa ya kabiri tuba turi mu isura nshya dufite abatumirwa birumvikana na abatumirwa abaturutse muri Avega tukaba tugiye kuganira kuri gahunda yo kwita ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera ariko birumvikana iranajyana n'insanganyamatsiko y'umwaka aho u Rwanda rugomba kwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo kwita ku buzima bwo mu mutwe ufite insanganyamatsiko igira iti twite ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera ndi Lucie Kamanzi aramfashije kuri technique Moyize ntabwoba hanyuma ndi kumwe n'umuyobozi wa programme y'ubuzima bwo mu mutwe muri Avega ni Madame Cléopâtre Kezimana reka tubahe ikaze murakoze turi kumwe kandi na Madame Mururunkwere Julienne nawe ni umukozi wa Avega mu karere ka Bugesera ushinzwe ibibazo kwita ku bibazo by'abafite ku buzima bwo mu mutwe birumvikana tubahe ikaze Julienne murakoze tukaba rero mbere yo kuganira ngira ngo wende bya byose murabizi ko isi yose buri tariki ya 10 ukwakira ari umunsi mpuzamahanga wo kwita ku buzima bwo mu mutwe ariko insanganyamatsiko y'umwaka ni kwita ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera Julienne wenda nk'umukozi wa Avega mu karere ka Bugesera ushinzwe kwita ku buzima bwo mu mutwe turagira ngo utwinjize kuri insanganyamatsiko muri iki kiganiro murakoze insanganyamatsiko y'uyu mwaka nkuko bigaragara kuri ekara ni twite ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera buri mwaka ukwezi kwa 10 ku isi hose ndetse no mu Rwanda muri rusange tuzirikana ubuzima bwo mu mutwe ukwezi kwa 10 kose iyi insanganyamatsiko rero yatoranyijwe igaragaza agaciro gahari ku buzima bwo mu mutwe naho umuntu akorera kuko aho dukorera na ahantu tumara igihe kinini mu buzima ni ukuvuga ngo niba wenda tugera ku kazi saa tatu dufata urugero wenda ku bakora bakakurikiza amasaha saa tatu kugera saa kumi n'imwe ariko kandi tutaniyibagije ko hari abatangira akazi kare cyane iyo turebye abaganga iyo turebye abikorera buri wese agira isaha agerera ku kazi akazi rero ni ahantu tumara umwanya munini bikaba bigaragara ko uyu mutwe nka moteri nk'ikishingikirizo kugira ngo ubuzima bw'umuntu bugende neza nuko umutwe ari inkingi ya mwamba ku buzima bw'umuntu cyangwa se ku bindi bice bigize ubuzima bw'umuntu niyo mpamvu rero umutwe cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe n'akazi dukora harimo isano navuga ngo ni isano ya mwamba ku mibereho ya muntu niyo mpamvu rero iyo ubuzima bwo mu mutwe bugenze neza aho dukorera umusaruro uraboneka n'ahandi hose bari buze kuba badutegereje ndavuga mu rugo mu nshingano zitandukanye bivuga ngo rero iyo mu kazi bimeze neza no mu mutwe bimera neza kandi n'ibindi bice by'umubiri by'umuntu bikamera neza rero insanganyamatsiko iragaragaza isano navuga ngo isano nyamukuru isano ikomeye ku mutwe w'umuntu cyangwa se ku buzima bwo mu mutwe akaba ariyo mpamvu uyu mwaka mu kuzirikana kuri iyi insanganyamatsiko mu kuzirikana ku buzima bwo mu mutwe hagarutswe gutekereza agaciro gakomeye k'umurimo n'umuntu w'ukora akaba ariyo mpamvu twese dufatanyije muri uyu mwaka mu kuganira kuri iyi insanganyamatsiko umuntu azongera kubona akamaro k'umurimo akora ndetse no ku buzima bwe muri rusange insanganyamatsiko iratumirira abakozi ndetse n'abakoresha kukuzirikana no kwita ku buzima bwabo bwo mu mutwe urakoze cyane ngira ngo arakoze Madame Julienne bya byose ni umunsi wahariwe kwita ku buzima bwo mu mutwe kandi hari abantu benshi ubona ko birengagiza ibibazo by'abafite ubuzima bwo mu mutwe abafite ubuzima bushobora guhungabana kubera ibibazo bitandukanye rero nkuko nabibabwiye turi kumwe kandi n'umuyobozi wa programme y'ubuzima bwo mu mutwe muri Avega akaba n'umuyobozi w'umushinga wita ku buzima bwo mu mutwe ukorera hafi mu gihugu uturere 24 birumvikana harabura ho dutandatu kugira ngo 30 twuzure Madame Cléopâtre nk'umukozi muri Avega ushinzwe programme y'ubuzima bwo mu mutwe hari aho ugenda mu bigo bitandukanye ugasanga hari abakozi bashobora kuba bagaragaraho ibibazo byo mu mutwe ntibitabweho wenda watubwira nka bimwe mu bifasha abo bakozi kugira ubuzima bwo mu mutwe ni nk'ibihe
Murakoze icya mbere ni ukubona aho gukorera kandi hatekanye umukozi kugira ngo ubuzima bwe bwo mu mutwe bumere neza nuko bitangirira kuho agiye gukorera niba ari ahantu hatekanye ibi wenda ndagira ngo gato nze kugaruka ku bigo bitandukanye yaba ibigo bya leta yaba n'ibigo by'abikorera ni ukuvuga ibi ntago bireba abari mu bigo bya leta kuko n'abafite ibigo bitandukanye ku giti cyabo birabareba umukozi ashobora kuba ari muri mu gice cya private sector umukozi muri company runaka ariko naho ahakorera hagomba kwitabwaho kuko niba ari gukorera ahantu bwaho hadatekanye bishobora gutuma yaje atangira akazi ameze neza ari wa mukozi utanga umusaruro mu minsi ikurikiyeho bigatangira kugenda bisubira inyuma icyo ni icyambere aho gukorera naho kwitabwaho kuko hatuma ubuzima bwo mu mutwe bw'umukozi n'umukoresha kandi birumvikana nabwo bumererwa neza cyangwa se igihe atameze neza butamera neza ikindi cyakabiri ni ukugira inshingano guha umukozi inshingano zihamye reka bari kumvuga clear job description kuko uko umukozi agira inshingano zitari ku murongo mu gitondo yabyutse arahageze ntafite plan icyo agomba gukora cyangwa se gahunda y'icyo agomba gukora arahageze cyangwa se yarayifite ejo isihinduka ejo bundi irahindutse irahindutse ahawe izindi nshingano nibyo koko umukoresha abakeneye kubona umusaruro kandi akeneye no gukoresha umukozi mu byamufasha kugira ngo ikigo cyangwa se company runaka igere ku musaruro ariko tugomba gufasha abakozi kugira ngo bagire inshingano zizwi binatume babasha kugira gahunda ihamye ikindi kandi nanone ni ugushyiraho ibifasha bya promoting cyangwa se bifasha kugira ngo umukozi akomeze kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ngira ngo nka muri gahunda ya leta hariho gahunda yashyizweho yo gukora siporo ku mukozi kugira ngo bifashe kuzamura tekerereze myiza ariko inajyana n'ubuzima bwiza niho rero navuga ngo n'icyo ni igikorwa cyiza ariko hari n'ibindi bikorwa bitandukanye ushobora gushyiraho igihe cyo kuba hashobora gukorwa icyo twavuga nka self care cyangwa se gufasha abakozi kongera kwigarukaho no kusohora amarangamutima yabo ibyo nibyo dukwiye gutekereza yaba abari mu bigo bya leta n'iby'abikorera gufasha abakozi kugira ngo nabo bagire umwanya wo kusohora amarangamutima yabo ibibagoye bibafashe kugira ngo babashe gukomeza za nshingano z'akazi bamerewe neza bityo bikomeze no gufasha n'umuryango mugari aho batuye no mu miryango babarizwamo ngaruke rero nanone ku kijyanye kugira ngo umukozi ubuzima bwe bwo mu mutwe bukomeze kumera neza nuko tugomba muri za nshingano twamuhaye no kongera kuri kumenya uko amerewe ese igihe umukozi atamerewe neza tumufasha iki abivuga hehe afashirizwa hehe aka kanya wenda ni ibigo bice bifite icyumba cyangwa se umukozi watega amatwi abandi bakozi bagenzi be bafite ibibazo cyangwa se bagize ibibazo bifite aho bihurira n'imitekerereze n'ubuzima bwo mu mutwe aha rero nabyo nk'abakoresha ni ikintu gikomeye cyane uyu mwaka dukwiye kongera gutekerezaho tugasubiza amaso inyuma tukareba ese wa mukozi niba yavuye mu rugo atamerewe neza ku rwego urwo ari rwo rwose yaba n'inshingano yaba afite akaza mu kazi nabwo agomba gutanga wa musaruro tumwifuzaho agatekereza no mu buryo bwa bundi bwo kuba agomba no guhanga dushya akaba wa mukozi uri innovative ibyo bintu byose bisaba yuko aba afite ubuzima bwiza bwo mu mutwe aha rero ni naho dukwiye gutekereza kuba twagira space abakozi baganiriramo cyangwa se aho bashobora gusharinga niba ari umuntu runaka cyangwa se gupetinga iyo space kugira ngo abakozi babashe kuba basangiza ibibagoye n'amarangamutima yabo bityo bibafashe kumererwa neza aho mu kazi ndetse no hanze yako ikindi nagarukaho nanone
wenda na cyane cyane ni kubakira abantu benshi aba abari mu nzego zibanze ababagana mbese ababagana yego abafite abo bakira ababagana harushobora gukora ari mu bintu biri technical ariko niba ari wa muntu ufite abantu yakira bamugana wenda uri umuyobozi mu nzego zibanze wakira abaturage benshi bafite ibibazo bitandukanye n'abari mu nzego z'ubuzima bakira abantu bafite ibibazo bitandukanye n'umukozi uri muri company ari kuri reception arakira abantu arasabwa kubakira neza n'akanyamuneza kugira ngo bakomeze abakiriya baze ibyo bintu byose rero abo bantu tuba tugomba gutekereza esebo igihe noneho muri watameze neza kuko burya dutanga ibyo dufite mu gihe atamerewe neza kandi urifuza ko yakira abantu for example ni ari kuri reception uwo muntu agomba kuba amerewe neza tukanamufasha kugira ngo igihe atamerewe neza abashe kubivuga tumufashe ikindi ni ugushyiraho ikiruhuko kandi tukanacyubahiriza kubakozi kugira ngo babashe kuruhuka itegeko ry'umurimo muri mu mategeko y'u Rwanda rirabigena ko umukozi agomba ikiruhuko ariko nyaboneka natwe babandi bari muri gahunda bikorera ibi nabyo biratureba kuko umukozi agomba kugira igihe cyo kuruhuka kugira ngo abashe kumererwa neza mu buzima bwe bwo mu mutwe ndetse n'ahandi ariko kandi hari akandi kantu k'ingenzi cyane ku cyo mwarimu mbajije kugira ngo umukozi ubuzima bwe mu mutwe ukomeze kumera neza hakorera nuko nanone tugomba kongera kumenya ko tugomba gushimira wakoze neza ugomba kumushima kugira ngo bimumotive cyangwa se bimutere ishyaka ryo gukomeza gukora neza no gutekereza birushijeho ariko akumva atekanye zamvune nagize hari uwazire cognizinze hari uwazihaye agaciro ibyo rero nabyo bifasha gukomeza kumererwa neza ariho abantu abakoresha twongera kubabwira ngo utekereza kugushimira abakozi agahimbaza musi aho biri ngombwa cyangwa se ishimwe kugira ngo binafashe nabandi no kubamotiva ariko na wa wundi akomeze kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ndumva mu nshama cyari ibyo nagarukaho ariko ni byinshi tugomba gutekereza by'umwihariko abari muri uyu mwuga wo gufasha abantu bafite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse no kubijyanye n'imitekerereze ni ingenzi cyane kugira ngo bagire nka clinical supervision bagira umwanya nabo muri bya bibazo bitandukanye byabaje babagana bakiriye kuko nabo bafite amarangamutima bishobora kumukoraho bigatuma byamuhungabanya abakeneye kubona umwanya wo kugira umufasha yaba ari mu itsinda n'abandi banyamwuga cyangwa nawe ku giti cye aho rero navuga ngo ni iby'ingenzi cyane kubitekerezaho ariko ni byinshi byafasha umukozi kugira ngo akomeze kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe aho dukorera ariko kandi nuwagize ikibazo tukamenya uburyo bwo gukomeza kumufasha kugira ngo yongere kumererwa neza akomeze inshingano ze z'akazi kandi akomeze no kuba uw'ingenzi mu muryango nyarwanda mugari murakoze narakoze cyane ni madame Cleopatre Kezimana akaba ari umuyobozi wa programme yo kwita ku buzima bwo mu mutwe muri Avega birumvikana ngirango mu bigarutseho ibya byose nk'abakoresha bashobora kuba bakurikiye kino kiganiro hari icyo mubabwiye ariko noneho hari bimwe mu bimenyetso biranga umukozi ukeneye kwitabwaho madame Julienne ni nk'ibihe murakoze uwo mukozi ukeneye kwitabwaho hari ibyo agaragaza nk'ibimenyetso muri ibyo agaragaza icyambere n'umunaniro niba ari mu kazi niba ahangayitse niba bitarimo bigenda neza umunaniro uzagaragara umunaniro nugaragara rero umusaruro ntuzaboneka niyo mpamvu wenda muri cyakindi bavugaga umuri ruhande umwitaho umubona niba uzabona ko wa munaniro utabonetse ariko umukoresha we uzi cyo akeneye ku mukozi we azabona umusaruro utabonetse hanyuma kandi hari ibyo azagaragaza hari izo ntege nke hari ubwoba wenda niba hari wa muntu ushobora kumutega amatwi no kumwumva azabona bwa bwoba wa mukozi agaragaza ibindi bizagaragara hari ukurwara umutwe
ubundi cyerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe ni ikintu kigari ntabwo ari ikintu kiza wenda akakanya ngo kikubiteho cyane yuko hari n'ibimenyetso bigaragarira mu mubiri wa murwayi rero wa mukozi wawe ufite bya bibazo bitandukanye by'umwihariko ku mutwe watangiye kononekara hari ibyo ashobora kugaragaza hari uguhora kwa muganga afite za ndwara ubwe avuga ariko muganga adashobora kubona niyo mpamvu rero kumwitaho kumutega amatwi biba bikenewe kurushaho ubwo twavuga umutwe twavuga igifu twavuga wa munaniro twavuga wa musaruro uzabura ariko kandi tutaniyibagije ko hari intege nke azagaragaza ku murimo bitewe n'uburyo yarasanzwe akora rero mu mubiri we hazagaragara impinduka mu bice byose by'imiterere ye uko twari dusanzwe tumuzi wenda tuvuza ubwoba tukavuga intege nke tukavuga umunaniro tukavuga kubura ibitotsi kuko wenda ku kazi ntabwo tuzabibona kubura ibitotsi nijoro ariko ushobora gusanga ari ku kazi arimo asinzira aho kugira ngo akore nkuko yarasanzwe akora ukabona wa muntu ari mu kazi arimo arahunyiza kandi na amasaha yo gukora mu gihe ari yahawe amasaha yo kuruhuka nibuka wenda ngarutse ku cyo Cleopatra yavuze ndimo nganira na bamwe mu bakozi turimo tuvugana kuri iyi nsanganyamatsiko cyane abantu benshi barakubwira bati nyamara imirimo dukora tuyikora neza ariko ndimo ngaruka kuri kiriya cyo kuruhuka bavugaga tuvugana kuruhuka hanyuma nza kugaragaza ibimenyetso bimwe na bimwe bigaragara ku muntu wibwira ko yaruhutse dufata urugero umuntu yaraye wenda adasinziriye bukiye mu gitondo yumva ntashobora kujya ku kazi yirirwa aryamye ndavuga nti rimwe na rimwe twibeshya ko twaruhutse kuko twiriwe turyamye ariko mu byukuri turyama turimo dutekereza iki turimo dutekereza ibitagenda turimo twimyoza ndetse rimwe na rimwe ku buryo dushobora no kubona ibitotsi ukarara udasinziriye wanafata wa munsi w'ikiruhuko kugira ngo uruhuke kuko umva ufite intege nkeya ntushobore kuwukoresha nk'ikiruhuko ahubwo ukawukoresha ubwonko burimo bukora kurushaho rero ibimenyetso byo byaba byinshi ariko icyo dusaba buri wese ni ukwiyumva muri bimwe muri ibyo bimenyetso bishobora kugaragara kuri we umukoresha we azabona umusaruro wabuze azabona umunaniro ku mukozi ahura nawe ariko kandi ibyihishe imbere mu mubiri ni byinshi kurusha ibyo byose twebwe dushobora kubonera inyuma nkaba ntekereza ko umukozi abizi cyane anabyumva cyane kurusha wenda barimo bamubona bari bubibonere kuri wa musaruro wabuze kandi mu byukuri byaratangiye igihe kirekire kuko iyo turebye umuco nyarwanda hari byinshi utatwemerera kuvuga hari byinshi dutangira kuvuga tute si ibi bintu tubivuze byagaragara bite by'umwihariko ibyerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe umuntu ugishobora kugenda umuntu ukiri muto kuko iyo tuvuze umuntu ukora ntabwo tuvuga umuntu mukuru gusa tuvuga n'abantu bakiri batoya wenda nituza kubona umwanya turavuga iby'ubushakashatsi bugaragaza ariko bigaragara ko kuva ku myaka yo gukora kuko iyo tuvuze gukora n'umwana muto utangiye kujya mu ishuri nawe aba yatangiye umurimo nurimo akina aba yatangiye umurimo uwo murimo we arimo arawukora gute rero wenda iyo tuvuze gukora abantu bashobora kubyumvira kuri rwa rwego rw'abakora imirimo dushobora kubonamo amafaranga abakora imirimo dushobora kubonamo inyungu runaka ariko umurimo wose ni umurimo umunyeshuri ku ishuri ni umurimo niba umwana agera mu ishuri akaba adatsinda akaba yiga ariko ntagere ku musaruro mwarimu arahamagarirwa kureba igituma uwo mwana atashobora kubona amanota ni iki igituma uyu mwana arimo akubagana abandi barimo biga ni iki igituma uyu mwana arimo ahunyiza abandi barimo biga ni iki rero icyo ntekereza ni uko buri wese mu byo akora arahamagarirwa gushyiramo imbaraga hanyuma umukoresha akareba ibyo byose bitagenda cyangwa izo mpinduka zirimo zigenda ziba rero dushobora kubona ibimenyetso
byo gukoresha inzoga ndetse n'ibiyobyabwenge. Uyu munsi abantu bakuru, reka dufatire ku bantu bakuru, gukoresha inzoga n'ibiyobyabwenge, wenda reka dufate inzoga. Uyu munsi dufite inzoga z'inkorano, dufite inzoga zifite imbaraga, zishobora kurusha umuntu imbaraga, akazifata atekereza ko ari uburyo bwo kubona ibitotsi, abamukikije ntibabone neza yuko za nzoga zima zifata nk'ushaka ibitotsi. Ahubwo abamukikije bakabibona nk'umuntu mwiza uri musengerera komunote cyangwa sabo bari kumwe kandi ari kwangiza n'umutungo. Yego, ibyo byose birasabwa ko twebwe turi ruhande y'umuntu turi buze kureba ngo mbese bimeze bite. Ugasanga wende umuntu yiri wakora akazi kavunanye, afite amafaranga menshi nibyo, ku buryo buri wese amusengerera, ariko si urugo rwe yarusize hehe. Niyo mpamvu navugaga nti wenda nitubona akanya turaza no kuvuga ku byerekeranye n'ubushakashatsi, kugira ngo ibyo bimenyetso abantu bashobore kumva icyo ubushakashatsi bubivugaho, kuko rimwe na rimwe abantu bashobora kubifata bakavuga bati wenda Julien agwa neza, iyo abonye amafaranga aradusengerera, uriya ni umuntu mwiza, uriya mugabo ni imfura, yita ku batishoboye. Nibuka rimwe umuntu umwe twaganiraga ashingiye ku bikomere bye, kuko mu nshingano ze yakundaga umukecuru we, uyu munsi abakecuru bose yababonye arabasengerera, asengerera sabo bakecuru urugo rwe yarushyize mu iki. Rero birasabwa ko tureba kurusha ibyo tureba aka kanya, ahubwo turebe n'ibyihishe inyuma y'ibyo tubonesha amaso. Yarango Cleopatra n'isiza n'icyo ragiye kongera n'icyo nagira ngo mu buryo buhinnye mvuge ngo ibimenyetso ushobora kuboneraho umukozi ko ubuzima bwe bwo mu mutwe butameze neza, ubwo ni umukozi gusa cyangwa umuturage, umuntu uwo ari we wese? Nuko twagarukaga cyane ahangaha ku bakozi, gusa abakozi wenda mbere yo gutangira abakozi aho umuntu akorera hari abari mu kazi mu tuzi turi fomo n'ututari fomo. Ubwo navuga ngo akari fomo naka akari fomo wa mukozi urimo arakora afite amasezerano, akora n'akazi ahantu mu buryo buzwi, afite n'inshingano, kuko amasezerano ajyana n'inshingano. Ariko hakabaho n'abakozi babandi twakita bari babanyabiraka bari kaje, wa wundi uza akavuga ati nkeneye yuko uri bunzanira umucanga imifuka ingana gutya ahangaha cyangwa umusenyi aho ngaho cyangwa n'ibindi ni ikiraka nguhaye cy'amasaha angana gutya. Aho hantu n'uwo muntu ubuzima bwe bwo mutwe mu gihe ari kugukorera za nshingano ni ubw'ingenzi kugira ngo tubwiteho. Naringarutse rero gato kugira ngo nuzuze mugenzi wanjye Julien ku kijyanye n'ibimenyetso ushobora kuboneraho ku muntu ubuzima bwe bwo mu mutwe butameze neza, ku mukozi cyangwa n'undi wa ari we wese, nuko tugomba kubirebera muri ya myitwarire yanjye cyangwa ya runaka yahindutse twari turi kumwe. Aho ngaho tuba tugomba kubyitaho, yaba aho yaba kubakoresha, yaba no kubakozi bagenzi be aho ari bakorana, kuko imyitwarire y'umuntu iyi hinduka ugenda ubibona, imivugire ya muntu. Niba umukozi uyu munsi yari wa mukozi uvuga neza, ugwa neza, ukabona ko asigaye afite umushiha, avugana uburakari, ibyo ni ibintu byo kwitaho, kuko babikwereka ko yagize impinduka muri ya mivugire ye, mu mitekerereze. Ubwo imitekerereze nitugaruka kuri iyi nsanganyamatsiko bihita bijyana, imitekerereze y'umuntu niba yahindutse azatangira kwibagirwa cyane. Umubwire uti wenda n'urugero mu kazi ukoramo umunyamakuru bari baguhaye ko ugomba kuyobora ikiganiro saa mbiri z'igitondo, hanyuma utiyewe nari nabyibagiwe narinzi ko ari saa yine. Ibyo bintu iyo bibaye inshuro zikurikiranya, uba ugomba nk'umukoresha, ntabwo umuntu aba agomba gusamira hejuru atari ko wowe usigaye witwara nabi buri munsi urambwira ngo uribagirwa, ahubwo uramubaza uti ni ikihe kibazo ufite kidasanzwe, ko wagize ko wahindutse, hari ikibazo waba ufite mu muryango cyangwa ku kazi cyangwa n'ahandi kiri gutuma wibagirwa cyane. Aho niho ugomba nk'umuntu umuri hafi kuririraho, kugira ngo kibazo yaba afite gishobora no kuba ari ibyamunaniye kubihuza byamugoye, ukaba ushobora kumuba hafi bigatuma agaruka mu murongo mwiza atiriwe agera kure. Ibyo birajyana ubwo ku mitekerereze, birajyana bitari no kwibagirwa no gusubira inyuma muri ya mitekerereze, ariho umuntu abura
ntabwo ndi bubashe concentration hari abura nk'imbaraga gushyiramo imbaraga baraga gukora ikintu cyakwiminjira amagafu gukora ikintu uri ufite umutima ushyize umutima ku kintu runaka ni ukuvuga ngo ashobora kuba ari wa muntu wakoraga niba ari inshingano muhaye akazikora akazirangiza atuje hanyuma ugatangira kubona buri kanya arashaka gusimbagurika gihe bene rakoresha iryo jambo ashaka kugenda genda ntashaka kuguma hamwe ibyo ni ibimenyetso bigaragaza ko umuntu mu mitekerereze ye concentration cyangwa se yami yezambaraga zo gukora ikintu ugishyizeho umutima zagiye hasi kubijyanye na ni yego n'ibindi bitandukanye rero navugaga ngo muri izo nguni zose tuba tugomba kureba ya mihindagurikire ko yabaye hanyuma kugira ngo dufashe wa muntu tumube hafi kandi ku rwego rwari rwo rwose uri umukozi mugenzi wawe wamuha wabanza kumuha ubufasha ariko iyo ubona bikomeye abagomba guhuzwa n'inzego z'ubuzima serivisi z'ubuzima bw'indwara zo mu mutwe tugomba no kongera gukangurira abanyarwanda n'abandi bose bakuri iki kiganiro ko igihe umuntu afite ibimenyetso by'ubuzima bwo mu mutwe butameze neza abagomba kugana serivisi z'ubuzima bw'indwara zo mu mutwe kugira ngo ahabwe ubufasha ariko kandi ku rwego rwacu twabanza gutanga aba ubufasha bw'ibanze kuko umuntu kumutega amatwi mugenzi wawe ngo umubaze tumere ute ko mbona utameze neza akabasha kukubwira iyo ni intambwe ya mbere kugira ngo umuntu akubwire uko amerewe bimufashe kugira ngo umuherekeze cya kibazo abashe kugisohokamo urumva ari icyo nashakaga kongeraho murakoze cyane madame Cléopâtre Kezimana ni umuyobozi wa programme y'ubuzima muri Avega ubuzima birumvikana uri ubuzima buratandukanye hari ubuzima bwo mu mutwe n'ubuzima busanzwe niyo mpamvu turi kuganira kwita ku buzima bwo mu mutwe tukaba turi kumwe na Cléopâtre Kezimana ni umukozi muri Avega ariko akaba n'umuyobozi wa programme y'ubuzima muri Avega ndetse akora akaba yoboye n'umushinga wo kwita ku buzima bwo mu mutwe mu gihugu mu turere 24 turi kumwe kandi na madame Julienne Mururunkwere ni umukozi wa Avega mu karere ka Bugesera ushinzwe kwita ku buzima bwo mu mutwe turi kuganira ku kwita ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera ni kuri insanganyamatsiko ngira ngo wenda Julienne wenda na Cléopâtre aza kubunganira umuntu ubundi nko muri Avega umuntu yababaza ngo ibikorwa byo kwita ku buzima bwo mu mutwe izi service ziboneka hehe kuko turimo turabivuga hano kuri televiziyo abadukurikiye barabyumva ariko kase ungize ikibazo cyo mu cy'ubuzima bwo mu mutwe ntajyahe reka wenda Cléopâtre ari bubanza kuko nubundi murunganirana wenda twese turumva wakwegerana ama microphone yego murakoze cyane arakoze ku kibazo abajije kuko twumvaga tutagomba no gusohoka muri cyangwa se gusoza iki kiganiro tutagikomojeho kugira ngo abadukurikiye babashe kumenya umuntu uwo ari we wese umunyarwanda ushobora kuba yumva afite ibimenyetso cyangwa se ubuzima bwe bwo mu mutwe butamerewe neza icyakwiye gukora naho yasaba serivisi icya mbere nahera kuri serivisi zashyizweho na Leta y'u Rwanda na numva arizo nahera aho hagaruka noneho no kubandi bafatanyabikorwa batandukanye ba leta baba bahari icya mbere aho umunyarwanda tuye ahari ho hose mu gihugu hari abajyanama b'ubuzima bahuguwe bashobora gutanga ubufasha bw'ibanze ku muntu ufite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe butameze neza ubwo ni mental health first aid aho ngaho abajyanama b'ubuzima turabafite bari muri mudugudu wari wose mu gihugu ahenshi harimo abajyanama b'ubuzima bagera hafi kuri 4 na ni benshi rero bashobora gutanga ubwo bufasha bw'ibanze ariko kandi na nubwibanze ku rwego rw'ibyo bafitiye ubushobozi ariko ibimenyetso bindi biremereye cyangwa se ibindi byisumbuyeho wa munyarwanda wagize ikibazo bari bafashije cyangwa se bashobora guhita bamuyobora bakurikije ibimenyetso afite uyu munsi mu bigondera buzima by'igihugu byose harimo abakozi babifitiye ubushobozi aba
aba psychologist cyangwa saba kozi abaganga kubijyanye n'imitekerereze ya muntu abo nabo barahari ku bigondera buzima ariko naho badahari hari hamwe bataragera naho badahari hari abakozi cyangwa sabaganga babihuguriwe ku buryo batanga ubwo bufasha no kuvuga ngo umuntu agize ikibazo yagana n'ikigondera buzima nacyo kikamufasha nk'urwego rutwegereye ubuzima hanyuma kuri abafite ibibazo nabo bageze ku kigondera buzima bikagaragara yuko bakeneye ubuvuzi bwisumbuye kuri ibyo bibazo bafite uyu munsi ibitaro byose y'igihugu bya district hospital cyangwa se bitaro biri ku rwego rw'uturere bifite abo bakozi bahari batanga izo service mu ishami ry'ubuzima bw'indwara zo mu mutwe nabo bafasha dufite nanone amahirwe yuko hari ibitaro bikuru referral hospitals cyangwa ibitaro bikuru ku rwego rw'igihugu nabyo bifite iryo shami ku buryo utabashije ukeneye uri mu Nyarwanda wageze ku bitaro by'urwego rw'akarere akaba keneye bigaragara ko akeneye ubufasha bwisumbuye nawe yoherezwa ku bitaro bikuru by'igihugu za referral hospitals ndetse no mu bitaro bya bikuru bya za kaminuza za teaching hospital naho iryo shamirira hari dufite nanone kandi amahirwe yuko ahari ibigo nanone bihari byashyizweho kugira ngo bifashe abantu babaswe n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge za rehabilitation center aho naho harimo abakozi babifitiye ubushobozi kugira ngo bafashe abo banyarwanda bashobora kuba bafite icyo kibazo cyo kubatwa n'ikoreshwa ry'inzoga n'ibiyobyabwenge kugira ngo bafashwe kumwihariko wabo bafashirizwa aho hantu aho harimo za rehabilitation center iwawa barahari Gitagata barahari huye barahari ku Kizere n'ahandi hatandukanye ngaruke rero nanone mu muryango nyarwanda hari imiryango itari ya leta nayo itanga service na za center zitanga service kubijyanye no gufasha abantu ku buzima bwo mu mutwe gutanga inama kuko ntabwo dufasha abamaze kugira ikibazo gusa no gutanga inama ushobora kuvuga cancerazi yego hari aba cancerazi hari aba psychologist hari aba psychotherapist baratandukanye ariko bose ikigambiriwe ni ukugira ngo habeho kufasha abanyarwanda icyambere harimo gukumira kuko ubuzima bwo mu mutwe ibyo bibazo dushobora kugira hari ibyo dushobora gukumira dukora bya bindi bidufasha gukomeza kubungabunga neza ubuzima bwo mu mutwe hakaba noneho nuwamaze kugira cya kibazo uko akwiye gufasha ubwo noneho aho rero mu muryango nyarwanda dufite imiryango itandukanye itari ya leta natwe ariho duherereye nka Vega agahozo hakabamo kandi n'indi miryango harimo Wisenga n'Imanzi AST Ruhuka GARG ARG irahari myinshi itandukanye ariko iyo yose ni ikikora nuko twongera gutanga gukora ubukangurambaga kugira ngo abantu bamenye ubuzima bwo mu mutwe bimenyetso ni ibihe bishobora kugaragaza ko mfite ikibazo cy'ihungabana cyangwa agahinda gakabije cyangwa kubatwa n'ibiyobyabwenge cyangwa n'ibindi bibazo bitandukanye bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe nihe nakura service ariko kandi n'ufite ikibazo bakamufasha wenda nagaruka kuri twebwe kuko nabandi hari byinshi bitandukanye bafasha kandi bigira uruhare mukomeza kubungabunga no kwita ku buzima bwo mu mutwe bw'abanyarwanda tunakomeza gushima ubufatanye kuri bose umuryango wa Vegawo ibyo ugarukaho kubijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe n'ubundi ni bwa bukangurambaga aho tubukora nibwo turimo ubukangurambaga kugira ngo abanyarwanda bakomeze kumenya ubuzima bwo mu mutwe ko bukwiye kwitabwaho naho umuntu yakura ubufasha ariko kandi tukongera no kugarukana none n'uburyo bwo gufasha uwahuye n'ikibazo aho dutanga ubujyanama kwihungabana
kubafite ibyo bibazo ndetse n'abatarabigira bashobora kwifuza inama ariko kandi tugakora n'ubujyanama kwihungabana mu buryo bw'amatsinda aho duhuriza abantu muri community cyangwa se aho batuye bitewe n'ikibazo bafite ibara bafite icyo kibazo kijyanye no kubatwa n'ibyo byabwenge cyangwa se agahinda gakabije tukabahuriza hamwe mu itsinda kugira ngo babashe kuvurana cyangwa se navuga ngo tubafashije nabo babashe gufashanya mu rugendo rwo komorana ibikomere bafatanyije mu itsinda ariko kandi tukagira nanone na call center aho dutanga no murongo utishyurwa avega yashyizeho mu kuva muri 2020 muri cyagiye cya lockdown cyagiye muri covid wagiyeho ariko na nubu komeza gukora uko twabonye ko bitanga umusaruro umuntu ashobora kuhamagara gahabwa inama ndetse n'ubufasha bw'ibanze no kumuhuza n'izindi nzego binyuze kuri ya telefone wa murongo utishyurwa ni numurongo ni nimero zoroshye cyane ni 7-4-4 bihura n'itariki bifite igisobanuro itariki genocide yakorewe abatutsi yatangiriyeho itariki 7 z'ukwa kane 1994 ariko icyo nagarukagaho nuko ibyo byose bikorwa no kugira ngo tugire uruhare mu gufatanya na leta y'u Rwanda mu gukomeza kwita no kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe bw'abanyarwanda ndetse nabandi baturarwanda bose muri rusange. Urakoze Madame Cleopatre ngira ngo ibyo byose abadukurikiye bumvishe bahawe ubutumwa no kubakangurira kwita ku bantu bafite ibibazo byo mu mutwe cyane cyane abakoresha mu bigo bitandukanye n'abantu baherereye mu duce dutandukanye tw'igihugu hari igihe ushobora kubona umuntu ukavuga ati ariko uyu muntu afite ikibazo cyo mu mutwe ariko ngira ngo ubushakashatsi bugaragaza ko ngo bitatu bya kane by'indwara zo mu mutwe zitangira umuntu ari mu kigero cy'imyaka 25 bitatu bya kane by'indwara zo mu mutwe Julienne usanga hanini biterwa n'iki mu minota mike kuko turi kugana ku musozo kandi turaza no gushyiraho telefone wenda hari wasanga hari ushaka gutanga igitekerezo yaba yahamagara ndetse no kutwandikira ubutumwa bugufi. Yego murakoze ubushakashatsi icyo bugaragaza nuko bitatu bya kane by'abantu cyangwa se by'abanyarwanda bafite ibibazo cyangwa se ibimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe ariko ahangaha tutiyibagije ko igihugu cyacu cy'u Rwanda ari igihugu cyahuye na genocide yakorewe abatutsi mu 1994 no kuvuga ngo rero genocide ni imwe mu mpamvu nyamukuru yonona imitekerereze ya muntu mu gihugu cyacu cy'u Rwanda rero ingaruka za genocide ni ngari wenda uri muvuga ku myaka 25 hari uwibazaga tese niba bahereye kuri genocide imyaka 25 baba barayibayemo abo bantu baba bagaragaza ibyo bimenyetso ndagira ngo rero nkangurira abanyarwanda kongera kuzirikana ko uburwayi cyangwa se ibikomere ababyeyi bafite babyanduza abana babo no kuvuga ngo kare bigeze kuvuga ngo umuntu atanga icyo afite niyo mpamvu buri muntu agomba kwisuzuma kareba muri bya bimenyetso byose bavuze icyo ngaragaza niki abana banje mbahiki ubushakashatsi rero dufite uyu munsi mu gihugu cyacu n'ubushakashatsi bwakozwe muri 2018 bugaragaza ko umuntu umwe muri batanu aba afite ibimenyetso cyangwa se 20% bakaba bafite ibimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe bivuga ngo izo ngaruka za genocide yakorewe abatutsi ziraza zikabangari kuwabaye muri genocide ndetse n'uwakoze genocide ni nayo mpamvu twavuga ngo ishyano rirandura atari ku ruhande rumwe gusa ahubwo ku mpande zose z'abanyarwanda ubushakashatsi kandi bwakozwe icyo gihe bwagaragaje ko dufashe indwara y'agahinda gakabije ni indwara iri hejuru ku banyarwanda uyu munsi rero uretse genocide dufite amakimbirane mu muryango nayo arimo agenda afata intera mu konona imitekerereze y'abanyarwanda turagaruka kandi ku ikoreshwa ry'inzoga n'ibiyobyabwenge ibyo byose byonona imitekerereze y'umuntu ibyo bice bitatu by'ingenzi
nibyo biza bigasa naho biri kwisonga mu gutera ibyo bibazo bigaragara by'umwihariko ku barokotse genocide aho ubushakashatsi bwa 2018 bwagaragaje ko imibare iri hejuru ku gahinda gakabije aho 35% bafite ibimenyetso by'agahinda gakabije wenda hakiyongeraho indwara y'icyoba cyangwa se anxiety ariko kandi tutaniyibagije ihungabana nihahamuka ubwo bushakashatsi bwa 2018 bwagaragazaga cyane ko abantu benshi bafite ibyo bimenyetso n'ubushakashatsi bwakozwe ku ndwara 11 cyangwa se ku bimenyetso 11 ku ndwara zo mu mutwe rero ibyo bimenyetso bitatu agahinda gakabije kari hejuru mu gihugu cyacu bivuga ngo rero buri wese nagerageze gusuzuma za mpinduka bavuze ku mitekerereze ku mibanire n'abandi ku mikorere n'ibindi byiciro byinshi bitandukanye umuntu uri kumwe n'undi ashobora kureba icyo duhamagarirwa nk'abanyarwanda nuko tumenya neza yuko twugarijwe kandi nta wundi uzadufasha guhangana n'ibyo bibazo uretse twebwe ubwacu rakoze cyane ngira ngo turimo turasatira n'umusozo w'ikiganiro ariko hari umuntu wabashaka gutanga igitekerezo turi kumwe murabona ko turi kumwe n'aba mama babiri umwe ni Cléopâtre Kezimana n'umuyobozi wa programme y'ubuzima muri Avega undi ni Madame Julienne Murorunkwere nawe ni umukozi muri Avega mu karere ka Bugesera ushinzwe kwita ku bibazo byo mu mutwe mwumvise ko kwita ku bibazo byo mu mutwe buri muntu wese bimureba si umukoresha gusa ariko ni buri mutura Rwanda wese ushobora kubona umuntu agenda wabona afite ikibazo ukaba watanga amakuru hari abajyanama b'ubuzima mu mudugudu hari komite nyobozi y'umudugudu yewe hari n'inzego za leta ndetse n'ibigondera buzima hari imiryango itandukanye ngira ngo bayigarutseho rero telefone ni 0794 30 54 1 iri no kuri WhatsApp 0794 30 54 1 nizo mubona kuri screen cyangwa se kuri televiziyo zanyu aho buryo mushobora gutanga igitekerezo ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp ugatanga igitekerezo hari message nk'ebyiri nabonye hano ariko turazisoma ariko tumaze kumva ko hari uhamagaye gira ngo kuri technique Moyize ndetse na Lasheri bashobora kudufasha ubwo nihagira uhamagara baratubwira ariko mu gihe tutari twamwakira uyu nguye ati mwaramutse neza izuba ati dusuhuriza bo mama baratwubatse pe baratwubatse ahubwo usanga abantu barabaswe abantu babaswe n'ibiyobyabwenge bo buriya ntibaba bafite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ntabwo atubwiye aho aherereye hari indi message nayo we yatubwiye aho aherereye ati nitwa Uwimana Jean Marie Vianney mperereye mu murenge wa Save mu karere ka Gisagara ubwo se umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe wamubwirwa n'iki batubwire abo nizo nizo message dufite hano kuri telefone ho ndabona nta muntu urahamagara ubwo ngira ngo duhere kuri Cléopâtre agira icyo avuga munatanga n'ubutumwa tugana ku musozo murakoze cyane turashimira abakurikiye ikiganiro aho mu bice bitandukanye by'igihugu ariko kandi nashimira n'abatanze ibibazo n'ibitekerezo mpereye ku cyambere hari uwarubajije ngo ababaswe n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge n'inzoga ese bo ntibaba bafite ikibazo yego nicyo naheraho nsubiza ariko icyambere iyo wageze gukoresha inzoga ntabwo babivuze ko wageze mu cyiciro cyo kubatwa nabyo bifite ibyiciro ariko iyo icyabajije iyo wageze ku rwego rwo kubatwa na ya nzoga ibiyobyabwenge byo rwose ni ikibazo kuba watangiye kugera muri icyo cyiciro ariko inzoga kuko si ikintu gihita cyangiza imitekerereza ku kanya ariko iyo wageze ku rwego rwo kubatwa aho ngaho iyo zakugize imbata aho ziba zisigaye zigutegeka ni ukuvuga ngo atari uko uhitamo ko ukwiye gufata ku karahure kamwe cyangwa se agacupa kamwe ho noneho uba warabaswe nazo aho ngaho unagera ubwo zikugenga
zikugenga nimba twahoze tugaruka cyane nkomoje kuri yansanganyamatsiko niba uri umukozi wabaswe n'inzoga ni cyangwa nikoreshwa ry'ibiyobyabwenge nakazi ntacyo kaba kakivuza urahaguruka niba hari ukubwiye ati ngwino gusengerere akabaragiye ni hahandi ubutugezaho umuntu ashobora gufata televiziyo niba ari umwana rwa rubyiruko akayigurisha amafaranga 200,000 bakamuvunjiramo icupa rimwe ry'inzoga cyangwa n'ikindi cyobyabwenge aho rero aba yamaze kugira ikibazo ntabwo dukuye kubifata nk'imyitwarire mibi ngura muntu yarananiranye ngura muntu ntashobotse ahubwo tuba tugomba kumva ko yagize ikibazo n'ikimenyetso kitugaragariza ko atamerewe neza ahubwo tugomba kumugeza ku nzego z'ubuzima kugira ngo ahabwe ubufasha kandi nagira ngo ngaruke kuri iki ngiki kuko barakira dufite benshi cyane bageze muri serivisi z'ubuzima bw'indwara zo mu mutwe barabaswe nibyo byabwenge ku kigero kiri hejuru kandi bagafashwa bagakira ariko bigizwemo uruhare n'abari mu nzego z'ubuzima n'abari mu muryango nyarwanda n'ababandi bamuri hafi azagarukagana rero ntanga ubutumwa nagira ngo ngaruke cyane cyane ku nsanganyamatsiko mu munota umwe yego mbwire abakoresha ko dukwiye tukangurira abakoresha kugira ngo bakomeze gushyiraho ibikorwa bitandukanye na gahunda zitandukanye zifasha abakozi kubungabunga ubuzima bwabo bwo mu mutwe aho bari mu kazi hanyuma no kubakozi kugira ngo natwe izo gahunda dushyirirwaho tuzigire mu ruhare kandi twumve ko ari twe zifitiye umumaro kandi no kongera kubwira abantu ko dukwiye kongera kwimakaza umuco wo kuganira kuko bya bindi byose tutaragera kure iyo tubiganiriye tumererwa neza tukoroherwa tutagiye no kugeraho ngaho ariko wagize bya bimenyetso bigaragara ko agomba gufashwa nawe natugane nagane serivisi z'ubuzima bw'indwara zo mu mutwe nagane nabandi batanga izo serivisi kugira ngo afashwe akomeze kuba uwingenzi mu muryango nyarwanda murakoze yakoze cyane madame Cleopatre Julienne reka tumuhe nawe nk'amasegonda 40 agire ubutumwa atanga cyane cyane abatuye akarere ka Bugesera Murakoze abatuye mu karere ka Bugesera nababwira ko mpari ku karere ka Bugesera yageze kuri reception bamunyereka bakamuhuza nanjye atari mu karere ka Bugesera gusa abakurikiye televiziyo izuba turabibutsa yuko ubuzima bwo mu mutwe ni igice cy'umubiri nk'ibindi bice uko dushobora kwivuza twarwaye malaria uko dushobora kwivuza twarwaye za ndwara zose zitandukanye aba ariko tunabungabunga umutwe wacu twivuze dutandukane n'akato kandi dutandukane no kumva hari ibitavugwa by'umwihariko kuko abantu bihakato aho dutuye bakaduhakato tukumva ko hari ibyo tudashobora kuvuga kandi twibuke neza ko ibyo umuntu utavuze umubiri we urabivuga rero umutwe ni igice cy'umubiri wacu tugomba kwitaho kuko ni moteri y'ibindi bice byose by'umubiri rero twababwira ngo karibu muze kugira ngo dushobore kushakira hamwe ibisubizo by'umwihariko buri wese mu rwego rwe amenye neza yuko umuganga wa mbere ari muri we ndetse afite ubushobozi bwo kugira icyo akora kuri mugenzi we no kuri wubwe murakoze cyane murakoze cyane ngira ngo ibya byose ubutumwa mutanze cyangwa se message kubari badukurikiye abanyarwanda muri rusange twese dukuyemo ko tugomba kwita ku buzima bwo mu mutwe bwa buri wese twari kumwe na madame Cleopatre Kezimana ndetse akaba ari n'umuyobozi wa programme y'ubuzima muri Avega ashinzwe no kuyobora umushinga wita ku buzima bwo mu mutwe mu gihugu muri Avega numva kongera ngo igihugu cyose muzakigeramo kandi abanyarwanda muzabafasha mu service turi kumwe kandi na madame Julienne muri Runkwere n'umukozi muri Avega mu karere ka Bugesera ashinzwe kwita ku bibazo byo mu mutwe bya byose tanze ubutumwa bw'uko mwamugeraho kandi nawe abageraho umunsi kuwundi twagarukaga ku kwita ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera buri muntu wese biramureba ngira ngo reka mbashimire kuba mwitabiriye ikiganiro yego murakoze cyane namwe turabashimiye kandi tubashimira n'ubufatanye yego Julienne nawe ndagushimiye murakoze cyane yego reka nshimire kipe technique ngari yari imfashije harimo Moyize ntabwoba ndetse na Rasheli bari badufashe kuri technique njyewe ndi Irisiye Kamanzi mugire wakane mwiza kandi uzira
ibibazo bihura n'ubuzima bwo mu mutwe.